Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe abakurikiye Kwizera Yesu TV turabasuhuje mu izina rya Yesu mwese mwese Imana ibahe imigisha tugiye kumva nanone ijambo ry'Imana tubona hano muri Yosuwa reka banze senga Imana Mwami Yesu turakwingiza kugira ngo uze utuganirize mu ijambo ryawe kandi intego ufite kuri buri wese uryumva n'abazaryumva nyuma izagerweho kandi igerweho mu cyubahiro cyawe mu izina rya Yesu Amen. Reka dusome Yosuwa muri Yosuwa igice cya mbere umurongo w'icyenda aravuga ngo nuko komera ushikame Imana yavuze ikavuga ngo mbese si jye ubigutegetse nuko komera ushikame ntutinye kandi ntukuke umutima kuko Uwiteka Imana yawe iri kumwe nawe aho uzajya hose Yesu ashimwe aya ni amagambo meza cyane Imana impaye kugira ngo mbaganirizeho ahangaha Yosuwa yaramaze gusimbura Mose Mose muramwibuka niwe wahagurikije ubwoko bw'Imana mu Egiputa Imana yamutegetse Mose yambutsa ubwoko inyanja itukura bagera mu butayu bahora n'ibintu bagerageza cyane bose kandi hatavuyemo na Mose Mose kuko abantu baramunanije cyane bigeza n'ahakosa Imana yavuga ati kuva ukosheje gutyo ntabwo uzagira Kanani cyakora aravuga ati zamuka ujye mu mpinga y'umusozi urebe hakurya Kanani uko bameze ati kiriya gihugu cyitegereza atari ko ntabwo uzakijyamo ntabwo uzambuka ngo ukigeremo nuko Mose nyine agwa aza gupfa nyine ubwo hanyuma asimburwa na Yosuwa Yosuwa rero atangiye imirimo nubwo yari afite experience cyangwa se naribonye kuko yabanaga na Mose kenshi ariko Yosuwa nk'umuntu uwo ari we wese gutangira inshingano nshyashya z'ubuyobozi kandi kuyobora nka bariya abantu b'Abisirayeli nyine muri kiriya gihe ko bari bameze bari bagoye ntabwo byari byoroshye kandi cyane cyane ko nanone hari imirwano igiye kwaduka ikomeye cyane y'abanzi ba Isirayeli kuko bari bageze ahantu bagomba kurwana noneho bikomeye bari bageze hafi y'i Kanani Yosuwa mu by'ukuri Yosuwa umurimo munini yakoze urebye ni uw'uburwanyi ni uwo kurwana cyane bamwe bamwita generali burya yari umurwanyi uteye ubwoba ibyo byose rero kuyobora Abisirayeli kurwana n'abanzi ba Isirayeli kugira gute ibyo byose kuba asimbuye Mose ako kanya akiri mushyashya mu nshingano ibyo byose Imana imurebye ibona Yosuwa ashobora kuba afite ukuntu asa nk'utentebutse agira akantu kakoba noneho Uwiteka arambwira ati mbese si jye ubigutegetse nuko komera ushikame ntutinye kandi ntukuke umutima kuko Uwiteka Imana yawe iri kumwe nawe aho uzajya hose ni ijambo ryiza cyane iri jambo Imana iri kubwiye nawe wakumva ubonye inkomezi zikomeye mu buzima bwawe no mu bugingo bwawe ariko kandi Imana ntibijambo iri jambo mu kanya yambwiye ko ari iryawe nawe nanjye kandi ni ukuvuga ngo ni ijambo Uwiteka atugeneye akugeneye nanjye angeneye Uwiteka ari kuvuga ngo mbese si jye ubigutegetse niko yabwiye Yosuwa ariko uyu mwanya iri jambo urifate nk'aho ari iryawe Uwiteka ari kuvuga ngo mbese si jye wakorohereje waguhaye agakiza si jyewe wagushyize mu nshingano si jyewe wagushyize mu murimo wanjye si jyewe waguhaye impano uri gukoresha si jyewe mbese n'ubundi watumye bishoboka ko uba umwana w'Imana kandi ukaba umukozi wanjye ati mbese si jyewe ubigutegetse Uwiteka Yosuwa ati nuko komera ushikame komera ni ukuvuga ngo umuntu niba Uwiteka gukomeza Yosuwa ni uko yabonaga adakomeye Uwiteka aravuga ngo komera kandi ushikame komera wumva ukomeye kandi ushikame ntukandagira hasi ujye ukandagira koko wumva wahamije ikirenge hasi donc ni ukuvuga ngo ukomere kandi ushikame ntutinye Uwiteka
yabaye nkubona Yosuwa yabaye nkubona mwubwoba ati ntutinye utinye iki witinye ntutinye kandi ntukuke umutima rero ngo ntutinye riboneka inshuro 365 zihwanye n'iminsi yose y'umwaka mu yandi magambo Uwiteka akubwira buri munsi ngo ntutinye uyu munsi Uwiteka arakubwiye ngo ntutinye kuko n'uyu munsi urimo mu minsi y'umwaka nubwo ngo iri jambo ntutinye ni ijambo Uwiteka akubwira buri munsi kuki utinya utinya iki utinya kubera iki utinya iki nuko ntutinye kandi ntuku ku mutima ntuhamuke ntugire ubwoba burenze ntuku ku mutima kuko ku mutima nukuba umeze nk'igicamuke nk'uwahamutse nk'uwa mbese nk'uwarenzwe n'ikibazo Uwiteka ati ntutinye kandi ntukuke umutima kuko Uwiteka Imana yawe iri kumwe nawe aho uzajya hose mu yandi magambo hari impamvu rero yo gukomera hari impamvu yo gushikama hari impamvu yo kudatinya hari impamvu yo kudakuka umutima iri kuboneka hano ngo kuko Uwiteka Imana yawe iri kumwe nawe aho uzajya hose Uwiteka ari kugusezeranya ko ari kumwe nawe aho uzajya hose mwene data Uwiteka ari kumwe nawe uyu munsi sinzi aho ugeze ariko Uwiteka ari kumwe nawe aho ugeze uyu munsi naho uzagera ejo bundi aho uzajya hose azaba ari kumwe nawe niyo mpamvu rero nta mpamvu yo gutinya ufite kuko nturi wenyine ndetse Yesu yanavuze agiye kugenda gusubiranije yavuze ati ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi mwene data uri gutinya iki kuki uhangayitse kuki ufite ubwoba kuki udakomeye kuki udashikamye mu byo wemeye uri gutinya iki ufite ikibazo ki Uwiteka ati witinya wikuka umutima komera ushikame kuko ndi kumwe nawe aho uzajya hose ntawe uzajya Uwiteka yagusize azaba ari kumwe nawe aho uzajya hose mwene data ijambo rigukomeze sinzi ntabwo ari gucamo uyu munsi sinzi ngo ari guteye ubwoba sinzi ukuntu wari uhangayitse umutima wawe sinzi ukuntu umutima wari ukutse umutima sinzi ukuntu wari ukutse umutima urakurwa umutima ni iki Uwiteka avuga ati ndi kumwe nawe aho uzajya hose nuca no mu mazi ntazagutembana nuca no mu muriro ntuzashya nubaguza ari kumwe n'Uwiteka aho uzaba uca hose Uwiteka azaba ari kumwe nawe niyo mpamvu nta mpamvu yo gutinya nta mpamvu yo kudakomera nta mpamvu yo gukuka umutima nta mpamvu n'imwe dufite yo gutinya kuko Uwiteka adusezeranije ko ari kumwe natwe aho tuzajya hose aho ugeze mwene data uyu munsi mu bigeragezo uri gucamo Uwiteka ntabwo gusiga aho waca hose ibikomeye uri gucamo uyu munsi ibikugoye uri gucamo uyu munsi Uwiteka ati nzaba ndi kumwe nawe aho uzaba uri hose aho uzajya hose nzaba ndi kumwe nawe n'ijambo ry'Uwiteka witinya komera shikama wikuka umutima Uwiteka aragukomeje kuko agusezeranije ko ari kumwe nawe iminsi yose kandi aho uzajya hose mu izina rya Yesu mwami wacu Yesu tugushimiye ijambo ryawe mwene data mushiki wanjye uryumvise umwibutse neza ko uri kumwe nawe aho azajya hose kandi iminsi yose nta mpamvu yo gutinya nta mpamvu yo kudakomera nta mpamvu yo gukuka umutima nta mpamvu n'imwe dufite kugira ngo dukuke umutima kuko tugufite aho turi hose uri kumwe natwe byamaje mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na sifu